Ngiye kubagezaho amwe mu mateka yaranze umuhanzi bita Marina. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru. Nk'uko bisanzwe, ngiye kubagezaho umuhanzi w'umunsi, indirimbo ze, amateka ye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kwibaza ati: "Marina ni muntu ki?" Ibyo ngibyo nibyo dukunze kugarukaho hano kuri uyu muyoboro. Marina akaba yaratangiye gukoresha urubuga rwa YouTube ku itariki zingahe? Itariki 9 z'ukwa munani 2021 nibwo yahise yinjira mu muziki. Ubwo nibwo yatsinze ikizami cyangwa se yatsinze amarushanwa yo kuririmba neza, bahita bamuha inkunga, ahita atangira kuririmba. Marina akaba amaze kurebwa na miliyoni 7 ku rubuga nka YouTube. Marina akaba afite abasubscribers cyangwa se abantu bamukurikirana bangana n'116,000. Marina akaba amaze kugeza ku rubuga nka YouTube video 14 zonyine gusa, akaba afite 116,000 by'abasubscribers bamukurikirana. Izindi mbuga wamusangaho cyangwa se akunda gukoresha haza nka Spotify, hakaza na Apple Music na Instagram. Izo ni zo mbuga nkoranyambaga wamusangaho. Niba uri umufana we, ukunze ibyo akora, wamukurikirana cyangwa se ugakomeza gukurikirana ibyo akora umunsi ku wundi, usibye ko amaze igihe kinini adakora izindi ndirimbo kubera ko amaze iminsi amerewe nabi nyuma yo kujya kongeresha ikibuno, bikaza kumubera ingaru. Ariko ubu ngubu nimugire ubwoba, abafana ba Marina, ubu ngubu arimo gukira neza, agiye gukomeza akomeze umuziki, abagezeho indirimbo nk'uko bisanzwe, akore mu nganzo, akomeze abigarurire. Uramenye rero, niba wageze hano kuri uyu muyoboro, ntugende utavuze cyangwa se utaba nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba wahageze, kora subscribe, s'abonner cyangwa se partage, ukore like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Kuri uyu muyoboro tubagezaho amakuru agezweho, diporomasi, politike n'indirimbo y'umunsi igezweho y'umuhanzi runaka. Indirimbo nshya yose wayisanga hano, amateka y'abahanzi bose batandukanye, ibyabo byose bibarizwa hano, amafaranga bahembwa cyangwa se ayo binjiza, collabo, abahanzi bazakorana nabo collabo, abo bakoranye nabo collabo, buri kimwe cyose tubagezaho akantu ku kandi, yaba mu ntambara zibera mu bihugu bya Afurika no ku isi hose, n'amakuru agezweho ku munsi. Nk'uko nakomeje kubabwira, Marina ni umukobwa wigaruriye benshi cyane, kandi akaba afite business ikomeye, akaba afite business ikomeye cyane. Marina amaze gutera imbere ku buryo buhambaye ugereranyije. Marina yarakunzwe cyane nyuma y'uko akoze indirimbo zitandukanye, hazamo nka Villa, hakazamo Vanilla, hakaza Mon bébé, Mon bébé, hakaza OK n'izindi zigiye zitandukanye yagiye akora nyinshi cyane. Murakoze cyane.